ntidushobora kwihakana uko turi abanyamurenge, uri kumva, urabona rap dukora. Ndakubwiza ukuri, waza uvuga uruhe rurimi ntiwo duhagarara imbere, twokuzira mu kinyamurenge ukagwa nko mu mirongo uvuga urwawe rurimi, natwe tugagukubita ikinyamurenge. Nigaza ubufu njyewe ndazikatira, inshinzi z'amabici njyewe ndazikwepa, gangster bashaka kungira kipa, ndabona wiruka nagezeyo, nyaruka gerayo bakiriyo, impande zose nagoswe nabifo, mana yanjye tabara bakiriho, tahi wanyu singu kumbuze, itorero arigize inyungu, yeah. Wankumbuje jya kanisa jya kera, abenshi murabo babaye n'abarera, mu maso n'urusenda ibyacu birahenda, fake friend igenda, we never surrender. Yaman ngiye kuba ikaze inshuti bakunzi ba IITV One and Radio, aho muherereye mwebwe mwese, karibu cyane mu biganiro byacu nkuko duhora tubibabwira. Uyu munsi nanone tukaba tugiye kongera kuganira n'aba basore, inshuti zacu, inshuti za IITV One and Radio, inshuti z'abakurikirana iyi cano mwebwe mwese, twongeye twabagaruye kubw'impamvu nyinshi zitandukanye. Hari abafana babo badusabaga bati ese ba basore bacu bagiye hehe, twifuza kongera kuganira nabo, tumenye ibija mbere. None twanabazanye bafite surprise, bafite ibintu bikomeye cyane, uyu munsi twaba tugiye kuganira nabo maze badufundurire. Ngo nagaseke arya nagaseke kata karibu cyane. Ya man, nabahanga abahanga nabahanga kabisa, nabaye umwanzi n'isi bro, ndarapa isasumu kirere pa, n'inzozi ndi bihumbi bibiri zanzira nasigiwe, barabizi uyu niwe naje kuba mwarimu, life iri ku bahoze muri flow, bahanzi iminza duka nzabagwaza toroma, nateye nka covid imitwe yari vid, bafana banje nzabahoza mu bitwenge, nishuwe commission buri season, yo darapan busy time muri town, kuma pound umva sound ku ruhande, ndise wabo ubugambo muri house, je chante va ce n'est pas beau. Yaman yo nabahanga nabahanga ngo srengeze icyaduka, nambuye ikamba bingira hingaruka, fragenda manika nihagira utaha atankoreye umufuka, brage zibikabyo bikerura atanzu zinge nibikapu umuhanda ho nanzira Nairobi barimo kubica bigacika. Kuri none bakaba bashize indirimbo yabo hanze yitwa Abahanga. Abahanga ubwo baraza kudusobanurira content y'iyo ndirimbo ikikubiyemo icyarico, ariko by'umwihariko reka tubanze tumenye uko byifashe. Ese mwari muhungiye muduki ejo ndi twabonye mu maseminari atandukanye aho mwari mugenda mususurutsa urubyiruko, ni muse n'abaduhereza ibyo muhugiyemo kuri none. Ya nk'ibisanzwe twege akazi nta kandi n'umuziki turi gukora kabisa, nta kindi ni music, nta kindi turimo kabisa buretse ibyo. Urebye muri rusange umwaka watangiye neza kuko tuyise tubahawe n'igikorwa gikomeye cyane, rero mu ewan iyo dusoye muziki umenya ko n'ubuzima ku ruhande bumeze neza cyane. Umeze neza kabisa. Aha harya ngo uri umwana w'igakangara, ukaba witwa nde? Njye ndi umwana w'igakangara, haba nitwa Ndayishimiye Fidele, amazina y'ubuhanzi ni Grenade. Grenade igikoresho ya man Grenade rwose. Hanyuma mugenzi wawe amazina ni Beast Time. Beast Time inyunda yo muri Kivu. Okay, indirimbo Abahanga, what does it mean? Bisobanuye iki? Ni muse nabahereza abantu umuco w'iyo ndirimbo yanyu. Ubundi twashatse kubere kuko turi abahanga, urumva? Nyuma y'umuhanga nta kindi kintu gikurikira kizaho, nitwe bahanga kandi nyuma y'abahanga nta wundi kabisa. Muri Nairobi abatipe benshi basohoye indirimbo nshasha, bose abahanga se? Ubundi nta yindi ndirimbo tuzi usibye abahanga niyo yasohotse. Ubundi abadukurikiye bose mugende murebe indirimbo yitwa Abahanga. Iyo ni Kindela? Iyo ntayo tuzi. Iyo ntayo tuzi kabisa. Ariyo yasohoye. Nimugerageze kwegeranya mike. Twakubwiye ngo nyuma y'abahanga. Ahundi iyo niyo stage ya nyuma y'ubuzima. Ya nyuma. Kabisa twe twabaza n'indirimbo yitwa Abahanga. N'uyireba wese ni umuhanga. Iri hehe?
iri kuri Ganjo Gang niyo mwisa Ganjo Gangs yaman nuwe butumwa buyikubiyemo irimo ibintu byinshi twashatse kubere kuko muri mu byo dukora ni ubuhanga nabo twabikoreye nabahanga mbese buri kimwe ni ubuhanga gusa ni ubuhanga kabisa Grenade nayo ni kubyumva Ehwana aho tubabwire ati igihembo mpeza ndagukuba incuro nubwo turesha umutwe ni heza nyegera kuruza sanga ntabesha nahuje ibihumbi nsaba imbabazi nza kubera icumbi mu maso sindundi ndebeye kuruza sanga ndi mubi ndifura mubari ubureje neza usanga mwerano mu cyansi yaman nta bundi buhanga burenze ubwo he yaman ni icivugo iki ni icivugo kabisa ushaka kumenya Ganjo Gang ugende urebe iyo ndirimbo abahanga arimo umwirondoro wose kuva mu bwana kugeza ewana aho tugeze nokuri kose kabisa yeme hanyuma aba artiste bagenzi banyu reka wenda ntabwo ari bifu bizo ari zose ariko ni analyse sibyo ni analyse muri abahanzi beza bakunzwe na benshi ariko nanone hari abandi bahanzi bagenzi banyu urugero nari mbahaye no rwandika indela mwarimo vuze muti indirimbo ye aheruka gusohora he ta buhanga burimo Ati nta buhanga burimo niyo mpamvu urumva ibyacu byarakosowe byitwa abahanga rero sinza aho iwe twamubarira tu ariko nikindera namwe muramwubaha ibyo ari byo ni ukuvuga ngo bakora bino dukora ni abahanga rero uri kutubwira sinzi ibyo akora twebwe iranjana dukora ni abahanga nikivu trap urumva ubu nyine no kuvuga ngo narababwiye ngo ubu nyine umujyi wa Kongo twawugize Kivu muri Kivu ni ubu nyine city kindela nje ndi kumukubaza kubera ko nzi ko ari umuhanga sinzi kabisa we niwe ubizi niwe watubwira urawo we bambwira aho ubona ubuhanga bwe ukabitubwira grenade nawe se ndumufata nk'umuhanga oya buriya buri afite impamvu nawe akora hari uburyo wenda yizimo ariko twe tuzi ko turi abahanga menda boy namubonye kuri TV yawe sinzi ibikorwa bye ariko narabibonye keep it up ni bande wayoboye umuziki w'Abanyamurenge of course abahanga OGs nabahanga abahanga nabahanga rwose hariho nabandi bahanga ariko baza nyuma hariho nabandi bahanga ariko bakurikiye nakubwiye mu mirongo ndise wabo urikumva kuri none ibyo ari byo byose imiziki mugenda mukora ibikorwa mugenda mukora mubona byakirwa gute muri societe ese ni iyihe image societe ibafiteho nyine bimeze neza abantu bari kugenda basobanukirwa kimwe nuko nyine impano ziri kugenda ziza rero kabisa ubu nyine kabisa abantu bari sawa kabisa bari no kudukurikirana kuruta uko bakurikiranaga ahambere bakurikiranaga abandi bo mu bindi bihugu kuruta twe ariko ubu nyine impinduka ziri kuba zinza kabisa mwari hingaguye niko umuntu yabyita mumaze imyaka igera hafi muri itatu murimo gukora ese support y'abantu mubona iri ku ruhe rwego kubera yuko ibyo byose mwatangiye muri bato n'ubundi muracari batoya ariko uko muragenda mukura ese mubona hari umusaruro uhari ese ni ibihe bicantege cyane cyane mugenda muhura nabyo wenda hari mu buryo bwo kudashigikirwa cyabuze se mu buryo bwa finance muhagaze muti wenda ndasa n'ubarijemo ibibazo bibiri kuri icyo ngico cyo kuvuga gushigikira buri inkunga ya mbere ni uku viewing indirimbo yawe umuntu ufata umwanya w'akareba iyo minota 3 iri ku ndirimbo buri aba ari inkunga ikomeye hari irira n'iryo tofari rya mbere aba inkunga yose ntago ari ngombwa ko yaza mu buryo bwa finance ku kindi cya finance turacara abahinzi turahinga tukiyerezereza tukisarurira bado turanahiga ico twahize tukakirye tukagisangira urumva nta handi dukura nitwe muri twe gusa umubona koko ubu buryo mukoramo bushobora gutuma mugera ku nzozi zanyu nk'uko mubyifuza icya mbere ni uko muri twe twagira ubumwe nk'uko bisanzwe twe turabana of course kandi tuzi icyo dushaka kugeraho
rero ndakeka ko ufite yuzi icyo ushaka kugeraho imana nayo bigufashira kubita 50% nyine kongera kuri ya indi wari ufite nawe fa kuba gusukuza igikorwa cyawe hanyuma turizera ko ejari heza bro yaman busy time oh ubivugaho iki ubundi no kuvuga ngo aho twatangiriye ntabwo ariko tumeze ubu ngubu uko twatangiye siko tumeze ubu ngubu rero nicyo kigenda kiduha icyizere yuko tuzogera n'ahandi heza kurusha haturi yuko suko twatangiye batarabyumvaga ubu nyine ko barumva trap icyaricyo ubundi nyine hari ukubona akavuga ngo ni ubusazi ariko turatekereza cyane kabisa urumva ariko nzuko ubu nyine nti barabyumva neza ariko bazabyakira ni buhoro buhoro tuzagenda dukubita kudeta impande zose no kugenda dushimuta tuzagenda dushimuta batazumva mu gihe wose ni ukuvuga tuzagenda dufata dutera buri mujyi wose hariho abantu bafite amafaranga sibyo hari abantu kandi wenda hari badafite n'ikindi kintu bari kuyakoresha byenzire simvuze ko hari abantu bafite amafaranga yasagutse ariko nanone bafite amafaranga ku buryo wenda bagashobora kuyainvestisa cyangwa se kuyashora mu mpano zigiye zitandukanye ese mubona ko ubwoko bw'abanyamurenge buri ku ruhe rwego bwo kuba bafasha boshora amafaranga mu mpano ku rugero nk'izo mpano mufite ya ndakeka ko buri ikintu cya mbere ntago itaje uyizamutse uhera kuri esikariye ya gatatu cyangwa ya kane uhera ku ya mbere iya mbere rero niyo turimo rero abantu bari kudushyigikira mu buryo bwo kureba ibikorwa byacu ibihangano baratwumva yego rero ikintu gisigaye ni uburyo bwa financial kandi nacu turizera ko ejo hazaza kabisa bagomba kutumya na mifungo amarare kabisa akatugeraho ibendera ryo ntarindi kabisa ni rya kivu kabisa hari abahanzi bagiye batandukanye twagiye tubona bagahanga kandi bakamenyekana bakagera mu rwego mpuzamahanga ariko bakaba bakwihakana izina akavuga ati jewe ntabwo ndi umunyamurenge abahanzi bahisha amazina yabo mu bavugaho iki icya mbere twabavuga abo ngabo n'ubwabo ntibishimiye rero kubera ko niba koko utikunze na utikunze icyo uri cyo nubwo waba ufite fame ihagije ariko iteka n'iteka izakuva kubera ko nawe ubwawe ntiwikunda rero ugomba kuba proud y'uri ntawiremye ntawibyaye ntawahisemo ahavuka kandi izina umunyamurenge bwana ni fieri rirenze fo ni gute se utakwishimira kwitwa umunyamurenge kandi uriwe ibintu byo guca ibintu ku ruhande ngo iki ngiki bira ntago ari ibintu byiza icyambere twababwira nuko yishimira ubwo bwabo ku giti cyabo icyambere urabona nk'uwo muntu iyo yise akiyita wenda uwo mu kindi gihugu ntazagira umutekano muri we kubera ko ni time twebwe ba viye wacu ntabwo bareka kuraburiza ahita agwita wowe ni gute bimeze gute na gute urumva abo bantu bahora muri insecurity man nabo baribuze barishakishe baribura rero bihangane kabisa ariko twe turi proud kandi ugomba kuba proud yawe mbere y'uko abandi bakubera proud ya man ya busy time kuvuga ngo twebwe ntidushobora kwihakana uko turi abanyamurenge uri kumva urabona rap dukora ndakubwiza ukuri waza uvuga uruhe rurimi ndiwo duhagarara imbere twokuzira mu kinyamurenge ukagwa nko mu mirongo uvuga urwawe rurimi natwe tugagukubita ikinyamurenge kandi nunamubona uwiyaminiya uvuga urwe rurimi uzamuzane umubwire uko wabonye umunyamurenge turi inyunda zo muri kivu hari abantu bambwiye ngo nzababaze ngo se muzamufata umwanya wo gusenga gusenga turasenga uzuja kuryama ugasenga ugashimira imana yuko yakwirijeho niyo ugiye kujya urumva ukayishimira yuko ikigutije ubuzima uri kumva nuko biba bimeze Grenade ariko sinzi niyo zasenga mumbere microphone avuge dukubite rengi isengesho ntaraza kubita iyo agiye kuzuba n'uyu munsi nasenze n'uyu munsi nasenze usengera muri hekanisi sengera muri harvest harvest cyara umuji ati rero hari igisirimba uzusirimba iyo byabaye ngombwa gusirimba nyine hari igihe sirimba tu
ariko si cyane tu ako niyo bibaye ngombwa adasirimba kwako tubifata nka n'imbyino y'umuco ni ibintu biri unique ku bwoko bwacu naye ni hindi njyana turayubaha cyane igisirimba ni njyana nka hip hop ni njyana kwako ari uburyo bakirigita nabo senti bwabo tu ni ukuvuga ngo ibyo ari byose hari judgment ushobora guhereza umuyumbe urabona hari igihe umuntu asirimba ukabona abizi ibyuya yanezerewe karitirira agashinga amaheneka akambura inkweto judgment mu bahereza nka timu ya ganjo gang ni izi mu by'ukuri biragoye kuko nta ukunguku ikintu tugira twese ni kimwe uko tudasa inyuma ku maso ni nako tudasa ku mitima rero ntiwapfa kumenya icyo umuntu aba ari gutekereza mu gihe ari gukora biriya bintu nazo turabibabubahira kabisa ni abantu b'abasaza yaman busy time wapfata njyewe kabisa abayumbe ndabemera cyane ndabemera kabisa wari warara kesha kesha ndayirara arakesha kabisa kuri bona niyo y'umwaka uri kurangira agomba kurangiriza mu isengero gusa ni kuri bonane gusa ari izindi se urumva zabaye zakesha naje gukovide biri ibanga ariko abayumbe kabisa ndabafana urabafana hanyuma ni munse n'abadusangiza gahunda mufite hano imbere zose mukora indirimbo kandi buri gihe ariko ntituzatubona ibitaramo biterwa n'iki ibitaramo ibyo natwe ubwacu ntawamenya kabisa ariko dufite kubategurira ibitaramo vuba cyane haryari ubwo dufite kubategurira ibitaramo tworeba nyine ko mu kwa gatatu aho ngaho imana ni dushoboza gusa nabo bazagerageza abadusupportinge kuri buri kimwe murabizi dufite indirimbo nyinshi kabisa dushaka kuzatera twambutse imipaka niko nababwiye kubera uko ntituzoza tuzigumisha ino dushatse kuzambutsa imipaka urumva no rero abari ibi biganiro nimba ushoboye kabisa uzu supporting impano ziwanyu nabari aba supporting ziwabo nabari aba supporting ziwabo kabisa niyo mpamvu zamenyekana nyine right aha wenda na Grenade agirica avuga kuri ibyo kuma project murimo kudutegurira urumva hari ibyo bitaramo mugenzi wawe yaravuze ko murimo gutegura ndetse wenda hari n'izindi project mushobora kuba murimo gutegura zihariye cyavuze se mu buryo bwo kugerageza kwagura imbibe zanyu hari abanyamahanga mushobora kuba muteganya kuzakorana nabo ni gute bimeze bisanzwe kabisa akazi kagomba kwisumbura rero iyi ndirimbo abahanga yasohotse muri studio habitsemo izindi zitari zike mutwereke rero kuri aba bahanga mugende mudushigikire mutubwire iti kabisa hanyuma twege ubundi muduha umwanya mudutegereze rero nta n'ibihe cy'umwanya gihari kuba ko twebwe dufite guhita tubare kuri video vuba cyane twabaye nyine mu rwego rwo kugira ngo ntimundabizi muri iki gihe ntabari gukora buretse twe tubonye ikibuga kirimo ubusa turabitereka duteremo akabumbu ariko turaje tubakubite video y'ingoma ndetse n'izindi ziri muri studio kabisa harimo na korabo kabisa y'umuntu ukaze hano muri kino gihugu ubwo ni ibanga cyabuza mwamutubwira urumva ibintu iyo bibaye bya korabo itarasohoka already nuza iracyari studio session ni mutipe afite yara recordinze yiwe ariko tuzamubagezaho bro hano ni home kabisa yaman okay ibyo ari byo byose turimo kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu hari message runaka mushobora kuba mufite icya mbere imana ikomeze ibarinde muri izi ntangiriro z'umwaka uzabe mwiza kuri mwese then kuri ganjo gang mukomeze mudushyigikire inkunga iyo ariyo yose irakenewe yaba mu buryo bwa viewing buryo bwo gukwirakwiza indirimbo biriya ni ibintu by'agaciro kuri twe turi abana b'abanyamurenge ntituzabatenguha tuzahora tubakorera kuko ni mutwereke urukundo natwe tuzabahuza mu rukundo maji peace kuri mwese kabisa kuvuga ngo ntituzajyama kandi aho abanyamurenge bose bari turabakunda sana twabaza n'indirimbo yitwa abahanga mugende muyisharinge kabisa mutwereke urukundo asigaye turanabakoma video yayo vuba cyane
video ya iraza vuba cyane yiri abahanga aman mani bane nabo okay hanyuma reka mudusezere buri wese akubita akantu nyine hanyuma nanone dusubiganira tu nigaza ubufu njewe ndazikatira inshinzi za mabiki njewe ndazikwepa gangster bashaka kungira kipa ndabona wiruka nagezeyo nyaruka gerayo bakiriyo impande zose nagoswe nabifo mana yanjye tabara bakiriho tahi wanyu singu kumbuze itorero arigize inyungu ye wankumbuje jya kanisa jya kera abenshi murabo babaye n'abarera mu maso n'urusenda ibyacu birahenda fake friend igenda we never surrender yaman right thank you hanyuma grenade n'abasatura tumanuka ja ngo zunguzi yo mike umwanzi ndaje muhani nicare mu karangi kose ndaje mukome mu gitero ndi bomb za mukoma majido nicare ndi coach mwereke ibya muzika snitch niggas ndabakonda g ntukankinishe bro wanje yaman yewe ubwo buryo twababwiramo gusa turabakunda ai tv 1 aha ni wo hudu kabisa turabubaha bro yaman inyunda inyundas love you man yendi kumwe na basore mba nahimbawe mba nguwe neza cyane kandi ndizera ndashidikanya ko namwe mubakunda by'umwihariko mukaba muzi neza ko ari bo basore bafite injana y'umwimerere ni ukuvuga ngo baradukumbuza bakavuga ibibazo biri iwacu bakavuga amateka y'iwacu bakavuga imico y'iwacu so nabo gushigikira mu buryo bwinshi butandukanye mumanuke kuri channel yabo kuri Ganjo Gang hanyuma mukore subscribe mukore like mukore share mukore na link irabiri munsi y'ikiganiro naha ngaha muri iki kiganiro murebe hano hasi gatoya murabona link yabo ndayipininga kugira ngo muyikandeho nimurangiza kuyikandaho abafana bose cyangwa se abafana babo bose nimuze kuri IITV 1 and radio mukurikirana ibikorwa byacu nanone nsaba abakurikirana channel ya IITV ya familia yose muri kuri IITV mumanuke mwese mugere kuri Ganjo Gang mukore subscribe musharinge ibikorwa byabo hanyuma dukomeze tubashigikire ndetse no mu buryo bw'amafaranga tubafashe kugira ngo babashe gutera imbere bakore indirimbo zabo mu ma studio meza bakore ama video yabo mu ma location meza ku ma camera meza kugira ngo babashe gutera imbere bitunezeze kuko niba mara gutera imbere umumaro bazagira murenge uzakugeraho nawe nubwo batagufasha bazafasha ugukomokaho cyabuza se uwo mu bwoko bwawe byonyine byabihagije cyabuza se undi mukongomani kiragiye ugo nica abakongomani benshi kibazatambuka kubashonje cyabuza abafite ibyago runaka ngo bareke kugira ico bafasha cyane cyane ko ari n'abasore b'umutima mwiza cyane uko muwareba inyuma no mu mitima niko bimeze rutebuka jiste ni wari kuri microphone hanyuma ibiganiro zo nakagaruka Ganjo Gang turabashimiye mukomeze mugira amahoro ya nyagasani aho muherereye.